Ariko namwe ubu twirirwanye mwongeye kwirirwa. Baze mbisegureho rero, burya agahugu umuco waka kandi uwaka uramutahira yazinsanzemo azirongoje inkoni, isaka kumubwira ati zisubizo zitaba zica. Uko ndamwegera arambwira ati: "Iwacu iyo tugiye kuzirongora tuzirongoza inkoni." Njye nabyirutse aha mu rugo rwa data bambwiraga inkoni bazikubita abagore bananiye abagabo. Ab'iwacu ntitubakubita, ahubwo turabasengera bagakizwa. Ubu inkoni zasigaye ku kabwana ka mu cyarere cyangwa impyisi zishaka utunyaga imitavu mu rwuri. Niyo mpamvu mu ndeba njye mpagaze aha mfite inkuyo gusa. Iz'iwacu iyo ngiye kuzigaba nzijya imbere nkazihamagara, nagera mu gitaramo nkazihanagura. Ntabwo naciye umuco nababiseguragaho umwuka byaramwe, ahubwo munyemerere nanjye mbabwire amazina nazibatije. Ihorere mungeri mwiza utarenze umungeri umwugari, jye ntumagara ntiwandushije kuragira, kandi singutaba ndagutashye, jye sinkwaka amarongo yawe munyarwanda wa rubanda. Ndavuga igitare gitaramanya n'umwami ku gitabo, igitondo gitangaje, irazirusha gushengera ineza, iyarusha mugabo ziragakura. Mbamba ya runyana, mbambura imana urukundo zirahinduye, na muhizi wa rugema mu gihu ikimena zari zihunze babiri. Horanije umutana bayikurikiza umutavu, umutavu agiroranije bayambika impeta, iya ruziga ikaba umurezi, iya nyirantabana ikaba intambira. Burya intore ikira n'amayugi ni intambira kurusha. Ni igitero gitebeje umukondo, igira umuhondo ubaza abantu, ikagira umukondo ukora ku bwato, ikagira ikibuza ibishyimbo gusharira. Iratumitse zikajura maze yubura zikarwa, nyarubuga zihinduye amababa. Burya ijigija ibandwa mu mpezamihigo, abatware bayihoza mu ihaniro, naho umugabo uhana umugore atakoye burya bahanira rubanda. Abantu barambajije ngo guhinga no kuragira uzakora iki? Nanjye narababwiye nti nzaragira nicyo ngo se nzabibangikanya, ngo gucikira umugongo mu iyogi nzawucikira mu iriba nzazidahira. Zarimo museke umena ishyamba buwamena ibanga, maze iraziburira zirahunga zigeze imutara na muhanga, rugumwa na rugaga ibyari n'izaborizo turazigira. Mbibi yarayitumye kuri ngira inshuti mwana Sematwe, yayibajije igitunze aboro kirayiyobera, iti batunzwe n'ibiroko byo mu gisha kandi ni nyabutongo zo mu buto barara mu ngeri mwiza ibyo bitunga bo. Yakubise urushunzi mu cyansi mungu yimuka mu gisabo, interanya yimuka ku mure itamarembo ntagataha imbeho kirazira, maze bagacyutsa inka ruganje bagira zirimo n'ingoro y'u Rwanda yarwabami yagirwaga na Nyamiyaga, igeze mu rwambariro rw'intore y'irangwa n'urwamo rw'impuruza igasa n'inyamatsi ya Rutanyamuntu, zikaba barutimirwa ziri mu mihigo, intwari zamaze kubona umugaba rwa mugaba w'imaramwa, ikaba insengamihigo y'ishema murizo ya rushikamira ndongozi, ni umurenzi ba mu nziza rwema nabuze aho yajorwa irutwa n'intahira zimurama imaga zigasa n'umwami wabyirutse iwacu indugu, zikabamo imanara abahinzi y'impinga yabita shebuja w'impazi, nayo ikazibamo itagira impumu, ntigoragore ntigare ntiba urugamba umugango, maze igasa n'amariza y'iwacu i Nyanza hariya, zikabamo impete yacu urugamba mu rugangaza, inkuba z'iminega zihinduye amabanga. Burya ijigija ibandwa mu mpezamihigo, abatware bayihoza mu ihari. Yesu ivuze imikaraza ntiyarukangira nkiko n'inkuba ikavuga imihari, abatayitunze baritota ntibamanika inyama ku gitabo, ntibagira amariza ya mutarabona batagira inkotanyi zatashye u Rwanda, zikabamo ingeri itavogerwa n'ingege. Burya impamvu itavogerwa n'ingege, umutima uhorwaho n'amagambo y'abagabo gusa. Zikabamo ingeri itavogerwa, zikabamo seruganzi zigera ingoro seruhimbone rwa Nyamihari, imfizi iterekewe za Nyamihari yigiye kubyarira mu gishebuho, abanyamahanga bo bahora baganya ngo ntibabanguriye rw'ingorabahizi. Mubyeyi, twatarama bukira bugacya, ariko abazungu babivuga neza ngo time is money. Aka ni agacaca gacumye neza, ntabwo kazisya imanzi. Nagira ngo unyemerere ukakire nkubwire izina nayibatije. Inka yitwa Mporamukunda kandi mukundiye ukuri. Maze rero aka ni agacaca gacumye neza, ntabwo kazaduca imanzi. Urakoze, uragasaza n'amata meza. Sinamenyereye amata, akumpa kagasa n'amaganga kuba yaranaguheta mpeta nakumva kusubundi koko. Burya icyo nkundira indangi icyo yanziraga ndaza kubivangira imbere y'imbavu. Namenyereye amata ariko ndabivangira imbere y'imbavu, nibishaka bibyara umukororombya, ikiza gutanga ikindi kirasohoka. Ariko no kugira Imana ntabwo ari ugusuzugura, ariko abaturanyi bariya bahereye iwacu babivuga neza, baravuga ngo utashota mbiri moja itamuponyoka. Burya ngo iyo yagendeye mu nzira ebyiri imwe iragucika. Hariya mu rugo rwa data ubu ndeba rero genda umutahira, ntabwo ndumwikorera. Ibitugu byanjye bitwara imitavu, ntibijya bitwara inzoga. Mpahingutse nikoreye inzoga nava aho nyabo. Ndabizi ntiwanyagisha mpere babikoreza maze kukanzanira. Reka mubwire ko nazakiriye. Mubyeyi nyaguhirwa n'imboga aho Imana yazigabye, nyakugiriza ugaba kandi ukagabana, nakiriye ishyo ryiza ririmo izindi, ririmo inshongoro y'urwego, zikabamo imenerabahizi, impingane, zikabamo ingeri, imba za gitare ndetse n'umbiri ya gitaka. Reka nce bugufi imbere yankorere muri uruhango rw'ejo umugisha nsubire mu rwuri. Hari izo wibagiwe kandi z'ingenzi. Wibagiwe Rwirahira ihamije iminega ya Rutabura ingoga, ingoma zihawe imirishyo. Wibagiwe indende indenzabwo ya Rwamitari itarenze umwungero mu mwanda. Wibagiwe imbibi yona imbagara, imbogo zikayihigana amakenga. Iyanze kwabira n'igihunga mu gihugu cyawe, irigimwa batazayigira indahiro. Nakoze uragasazana amata meza. Nazakiriye rero, nazishyikije mu zindi. Reka nsubire mu rwuri njye kureba uko ziri ku manywa. Ni munsi ikizuba zuba nikiza gusezerera abarwanyi, ndaza kukubwira uko ziriwe. Urakoze uragasazana amata meza. Atembere duhuye bakampamagara umutahira byambabaza, ariko mbabwire n'izina ryanjye. Urakoze cyane. Uko mundeba uku, nanjye ndi umusore utagira umusangiro n'aboro, ariko nimbabwira ko ndi umusore utagira umusangiro n'aboro, abo bakobwa beza mwagendanye ntibagire ngo nzabinkuza, ahubwo nzaba n'umugabo w'umugore umwe mparanira kwitwa umukwe w'amabukwe na databukwe. Nkaba ndi umwana w'umukobwa wanze kugenda nijoro agategereza akambara agatimba, muraza kubireba mushiki wanjye. Nkaba ndi umwana w'umusaza wanze gutohera ngo ategereze indonke za rubanda. Kera babategaga amasunzu, niyo mpamvu wanjye nawuteretse, maze nakwibuka ubwo butwari bwa data na mama, nkabwira abatanzi batashakira ibyiza. Yewe, benshi bagira ngo ndi umucacuru, kandi njye nuko nanze guca umuco w'Abanyarwanda. Ubundi njye uko mvuga niko ngenda, ndi umwana wa ntavuka. Nditonda bakavuga ngo ndi icyondo, ngenda gahoro bakavuga ngo ndi ntamwe, ntagenda cyane ngo ndi umusazi. Nyamara umusaza aricungura, maze umukecuru agacemerwa. Abakuru bo baravuga ngo ntabyuha, ariko nanjye ndebye nsanga ari nta bya kera. Nkaba mboneza myambi ya Rugina, agenda umugirwa w'intore, intambara iteye ubwoba nyibanza imbere, rubabaza gitera igitaramo gihimbaje, rutikanga urukubo nka rukotanaho. Nta nubwo genda isekaganda ndindaye, irinda kuba umugabo w'indarikwa n'ibyago n'amakuba. Iyo bintege singendirira buri wese mbonye, ahubwo ndanyaruka maze nkegera mu kirambi, ngapfukama nkabyereka Uwiteka, kuko ariyo byose. Namwe ibyanyu mujye mubyereka Uwiteka, imirimo yanyu muyiharire Uwiteka, nibwo imigambi yanyu izakomezwa. Murakoze, muragasazana amata meza kandi muragahirwa n'imbuga Imana yazigabye.